Damande Rosa Paki wo mu Rwanda Damande Estera wo mu Rwanda mukomeje kumva radio Urumuri rero uyu muhanzi nkora bwantanye rwose mbabwira bwana Karasira Aimable ati murekuri Damange libere Damange kubera ko nyine Damange yatangaga ibitekerezo bye uko byumva kandi akavuga ukuri abanyarwanda bose babibonamo ngenegeza kandi niyo mpamvu yatumye bamufunga nyine bakabagira mu mushikeshe nabwira mukanye rero ko kumva ururimi rw'igifaransa ko turi buganire ku kintu cyitwa gutanga ibitekerezo turanabihera ko bifite bihure n'ibyo tuvuga muri gifaransa aho guverinoma y'u Rwanda binyuze nyine mu ijwi cyangwa se mu gikorwa cya minisitiri wayo w'ububanyi n'amahanga yahisemo kwivana mu biganiro yari imikorana n'Ububirigi ngo kubera ko Ububirigi ngo bwavuze ko ngo Bwana Rusesabagina yagize mbega bamukoreye urubanza rutaciye mu cyo muri makeya bagaragaza bati kose Bwana Rusesabagina kuva yafatwa uvuga nako bamunyereza cyangwa se bamukidnapa bamushimuta ngira abanindi buze mu Kinyarwanda kuva yagera mu Rwanda bakamuza ko aburanirwa n'abavoka yihitiyemo ndetse n'abagerageze gupfunda kagenda kagerayo babonye ko bamurira indege igitaraganya none byo byarangira Rusesabagina abuza urubanza abuza abamungana yihitiyemo arangije rero nitagire utanga yivana mu rubanza arangije no bamukata imyaka mwabonye ejo n'ukuntu ingana yakangari wagira ngo kugira ngo mu byukuri azagwe mu nyururu cyane ko dukurikije imyaka afite dukurikije ibibazo by'ubuzima afite byose ko bigaragara ko leta y'u Rwanda yahisemo ko ishaka kugira ngo azapfe ibyo rero twibutse ko Bwana Rusesabagina afite ubwenegihugu bubiri afite ubwenegihugu bw'Ububirigi akagira ubwenegihugu bw'Ubunyarwanda minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ububirigi aya na minisitiri kandi akaba na minisitiri w'intebe wungirije yatanze igitekerezo avuga ati rwose biragaragara ko habaye ikintu cyitwa parodie de presse ni parodie de procès kuvuga waro un procès inéquitable abivuga rwose kuko yatanze igitekerezo bye ariko hagati aho kandi bafite ibiganiro bagomba kujyana na mugenzi we Bwana Biruta we ariko ubwo uvuze ko Rusesabagina yatawunye urubanza ruciye mu mucyo none ntabwo tujya kuvuga nawe ngaho abanyarwanda rero ibyo tugiye kuganira mu kanya aho umuntu muganira muri mu biganiro aho kugira ngo akumve agutega amatwi umvaga mu kanya aho rwose Bwana Swine yitaga ikintu kitwa l'écoute gutega amatwi umuntu mutarimo kuvuga rumwe uhitamo kwitsibatura ukagenda ukivumbura tugiye kubiganira mu kanya tureba tuginjire mu mizi nk'abanyarumuri kuko mfite abatumirwa y'abanyarumuri rwose batumurikira kurwo kw'icyo kibazo bakayitumurikira neza kugira ngo twumve icyo kintu giterwa n'iki imyumvire nk'iyo ngiyo yo kutagira umutima wo gutega amatwi wo mutabona ibintu kimwe uterwa n'iki uturuka ese byagenda gute kugira ngo uwo muco uhagarare ndi kumwe rero n'abatumirwa banjye mumenyereye buri wa kabiri iyo mfite antene buri gihe rwose baritabira kino kiganiro ni gahunda twihaye kuzajya tumurikira abantu ku ngingo runaka uyu munsi imeze nk'ambega kino kiganiro cy'uyu munsi kimeze nk'aho ari igikurikira kitwa twakoze ubushize aho twereka abantu tubarere eduke tubasobanurire uburyo abantu bajya impaka zitari za ngo turwane ndetse niyo bafite ibitekerezo bihabanye bakaba bashobora kugira ikintu bubaka reka rero mbize muri sizo zacu rwose bahita binjira muri sizo dutangiye ikiganiro cyacu kuko dufite umunsi wo dufite gahunda ndende noneho duhite dutangira gahunda yacu y'uyu munsi reka mpere hano hafi bava ijya kurisha guhera ku rugo hari ndegutera urwenya mu bintu bikomeye ntera hano hafi y'urugo mbwire abantu bavuze ngo ijya kurisha guhera hehe umwana waguhera ku bwatsi guhera ku bwatsi mbona nawe rero sikindi kintu warisha Bwana Aloyizi Musomesha niwe ndimo kuvuga nyine kuko ni uri hafi y'iwacu ndaguhaye amahoro uraho urakomeye
murakomeye cyane Bwana Celestine, ndabasuhuza cyane kandi ndasuhuza n'abaduteze amatwi n'abatureba. Mwese mbifuriza amahoro kandi asuhuza na mugenzi wacu Munyabagisha. Amahoro mwese, mukomere. mukomere ndagira ngo nsuhuze Bwana Sekidende Munyabagisha, ariko mikoro irafunze, banze uyifungure noneho hanyuma gusubira rwose hafi muraho murakomeye hakurya iyo ngiyo iwanyu mu Rwanda rwo muri Canada. turaho turakomeye, turimo turakirigita imbeho. Namwe muraho iyo ngiyo ibwami bwa kera bw'Ababirigi. Mukomere Celestine we. Murakomeye cyane rwose, turakomeye, turaho turashima Imana. Natwe nuko akazuba mukanya nkunze kubwira abazungu ni izuba ryanyu wagira ngo ni ryatara ryo muri firigo. Ubona urumuri rwaryo ariko ni ubushyuhe bwaryo. Bakaseka. Natwe nabonye rwose uyu munsi akazuba kiriwe ariko wagira ngo ni ryatara ryo muri firigo rwose, ntabwo byoroshye kabisa. Ndeka ntabwo umuntu abimenyera, ntabwo umuntu amenyera. Unasohoza nawe Aloyizi mukomere, umaze gusuhuza reka nanjye nongere gusuhuze. Burya twebwe Abagesera turasuhuza ntabwo dusezera. Iyo bishobotse rero dusuhuza inshuro nyinshi. Hanyuma mbonereho nsuhuze n'abarimo batwumva mwese banatureba n'abandi bazatwumva. Hanyuma n'ibyo nyine ubwo nkaba nishimiye ko twongeye kubonana kugira ngo turebe ukuntu twanyenyeretsa tugacana urumuri rurakenewe. Bakenewe cyane, urakenewe cyane rwose. Urakoze Bwana none yakunyica noneho Bwana Sekidende. Birakomeye cyane. Rero kuzagutumaho ngo akunyicire yarapfuye, humura ntacyo kibaye. Ndagira ngo tujye mu bintu bikomeye noneho dukurwenya, kuko iki kintu cyitwa nyine kumenya kuganira, kumenya kuganira ndavuga utagutera igiparu, no, kuganira ku ngingo zikomeye, kuganira ku ngingo zifitiye igihugu akamaro, kuganira ku ngingo zifitiye rubanda nyamwinshi akamaro ni ikintu cy'ingenzi. Ikintu cy'ingenzi abazungu tuzabagaye byinshi, tuzabatuke byinshi, ko badukoronije, ko baducupije, ko batujyanye bunyago muri Amerika, ko batugize gute, ariko icyo kintu cyitwa kuganira ku bana batavuga rumwe, icyo kintu basa nk'abakigezeho pe, bakigezeho rwose, baratongana bagatukana bakagira gute, ariko nta rimwe umwe yiba ngo ajya ngo nditsi batuye ngo ndagiye ngo mbituye hasi, cyangwa se ngo cyangwa se ngo ngiye kwica. Yuko nakubanye nabagera wana ndikora nigeze kureba hano mu Birigi turi, nafata urugero, higeze kubaho igihe guverinoma numva ebyiri zihise, hamaze iminsi 530 nyuma y'amatora barimo kuganira kugira ngo barebe ahantu bahuriza bashyiraho guverinoma bemeranyijweho. Byamaze iminsi 530 numva rero ko ya mbere habayeho rwose igihugu cyawe kidafite guverinoma kandi amatora yararangiye, amatora yarabaye, habaye amatora mushyaka biragaragara. Erega n'ejo bundi cyagiye kuba mu guverinoma y'ubu nabwo bamaze hafi iminsi 500 bagimaka, ariko igihugu gikomeza, ibintu bikomeza bikora nta kibazo, ariko nta muntu ugeze ngo bapfuye ngo kubera ko ngo bagize, nta muntu ugeze kumva no, bagira impaka kugeza igihe bemeranywa guverinoma bari bushyireho, ijyaho irakora, kandi bamaze kuyishyiraho barayireka irakora. Opposition ikora akazi kayo na guverinoma ikora akazi kayo. Navuga none rwose abazungu tuzabatuke byinshi, ariko ikintu cyaho mu myumvire yabo, mu mitekerereze yabo bakigezeho. Gusa twebwe wera tugomba gushaka inzira yacu ihuje n'umuco wacu, ihuje n'imitekerereze yacu, ihuje n'imyumvire yacu, tukayibyaza umusaruro. Icyo ni ikintu tugomba kugeraho, ariko tugomba gutekereza ikintu cyitwa la tolerance, ni ukuvuga kwihanganirana mu kujya impaka. Rero dutangire tuvuga ibintu bikomeye nako kandi bifatika. Abanyarwanda iyo barebye mu muco wacu kandi sinona ahangaha no guhera ku ngoma ya cyami, Abanyarwanda basa nkaho bamenyerejwe kumva ibitekerezo bigiye umujyi umwe gusa. Ni ukuvuga ngende umwami w'igihugu, ibyo muvuze nibyo mukurikira, abandi bose mukurikira.
irivuza umwami jya mu byumba mu kinyarwanda noneho uretse n'ubuyobozi ko bwiyumvishe ko ari uko ugomba gukora ariko ntekereza ko byageze naho n'abaturage ubwabo hari nabo bemera ko ari uko ibintu bigomba kugenda ko nta muntu ugomba kuvuguruza umwami ko nta muntu ugomba kugira ibitekerezo bitandukanye n'iby'umwami birazamutse bije muri repubulika nayo yajeho nyuma ya 32 ariko abantu ba mbere ntekereza ko baravuga ngo babonye umwami w'umuhutu numva ko mu myumvire yabo ntabwo ikintu cyitwa repubulika cy'abantu ko si cyaborega tunabarenganya mawe nyiri si cyaborega kimwe cy'ikinyarwanda repubulika si ikinyarwanda nta kintu kivuga mu kinyarwanda dufite kuko icyo kintu si ikinyarwanda noneho bahise bishushanyiriza hari uko babonaga by'ubwami bumva ko hari umwami w'umuhutu umwami w'umuhutu nawe agomba kuvuga gutyo mu myumvire nayo umutware nta kabeo nta mutware kabiri ubaho umutware yavuze abandi barakurikira gusa nta muntu umuvuguruza nta muntu umuvugiramo nta muntu ugira gute icyo kintu kirazamuka kigera n'ubungubu noneho byabaye n'amabana nanjye ku ijambo ribi byabaye rwose noneho agahoma munwa kavuga gutyo noneho ku buryo noneho niyo ushatse no kugira ikintu gitandukanye n'icyangwa miriho hano kwica tout simplement bakakwica rwose ugapfa ukava nzira byanatanzwe noneho aho rwose nyiri igihugu yivugira ati ariko ubundi abatavuga rumwe na FPR baba bavuga iki ubu perezida avuga gutyo ngo bavuga iki abatanze umurongo ngenderwaho kuvuga ko umuntu wese utabona kimwe na FPR ntagomba kuvuga ntagomba kubaho ndagira ngo rero turebere hamwe iyo situation tureba tubona turimo kuko impamvu twagaruye hano ubushe twarimo tuganira ku byerekeranye n'ukuntu nk'abantu bo muri opposition cyane baganira hagati yabo usanga aho kugira ngo bakoreshe amagambo yo kubahana yo gutanga ibitekerezo aho bakoresha amagambo y'inyandagazi yo gutukana yo kwinjira mu buzima bwabo ku giti cyabo cy'abantu ugasanga aho gutanga ibitekerezo murasebanya gusa tugitiranya gutanga ibitekerezo kandi débat contradictoire no gutanga ibitekerezo bose mu bitandukanye ariko tukabivanga no gutukana no gusebanya no guharabikanya no kwanduzanya twabiganira ubushaka tugaruka uyu munsi ko nayo tuzamure tureno noho mu banyapolitike y'abantu dufite hano hanze nabo urasanga ariko barimo gukora turi burebe usange iyo bari nk'ingingo imwe batumvikanaho wenda nakomeye rwose tujye tubivuga usanga abanyapolitike bacu rwose ndabivuga nta ry'iminwa basa nk'ababuze ikintu nakwita igifaransa mu kinyarwanda la maturité politique no kuvuga kuba bafite ubunararibonye buhagije bwo kwihanganira kumva ibitekerezo binyuranye n'ibyawe kandi rero nta urugero rwa Biruta na Sophie Williams hano mu Birigi ko aho kugira ngo yumve ibyo Sophie Williams amubwira Biruta twezemo kwitsibatura ava mu biganiro ariko natwe turimo turabona ingero zifatika hano muri RBB kandi twubatse abantu batangiye kubaka bavuga ngo tugiye kubaka ikintu ndetse ko wenda nakoze n'ibibazo aho cyari kimwe kiganisha nuko cyari cyubatswe ibyo n'ikindi kibazo nirabaza ariko no abarimo bamaze kwishyira hamwe batangiye gutekereza wenda batwakora ibi ngibi biragaragara ko hari ingingo zimwe batumvikanaho aho kugira ngo bagume baziganireho bamwe bagatamo kugenda batamo kuzivamo ubwo icyo kintu cyo ngira ngo tuganire ariko kandi rero ibi nabyo mukana bavuze byerekeranye no mu Rwanda butegetsi buri kutegetsi ariko dufite na rero iyo urebye abantu opposition cyitwa opposition abantu bamwe mu butegetsi bw'igihugu ukuntu batangiye hagiye habaho amashyaka atandukanye amasosiyete nyine amasosiyasiyo atandukanye amashyirahamwe atandukanye akagenda kwikira hamwe tuzi ibintu bita igihango bigeze gukora mbere kera tuzi ibintu cyitwa CPC tuzi ikintu cyaje cyitwaga P5 musha sinzi nisigaye ari P5 cyangwa ni ari P4 ni ari P3 simbizi yahigeze none RBB nayo iyo rwose yatanagira n'ikintu gifatika nacyo babonye ko abantu bari gusezera umusubizo bose bagenda bavamo byose biterwa n'iki cya kintu cyo kutamenya kuganira ndagira ngo rwose mu mwanya rumuri mwe mufashe abanyarwanda mwamuriki mukanya segize navuga ngo tunyenyeretse turebe murabona ibi bintu mwe murabona ameze bite cyoze cyane cyoze murabona ibintu biterwa n'iki kintu cya mbere ibindi turazugura unyuma bwana kamera kanogera mbere hafi yacu
kandi arizo musomesha iyo situation mbona icyambere kirabona ariyo cyangwa ndibeshya hari noneho tuba tujya impaka noneho ubone kutubwira niba ubona ariyo urabona iterwa n'iki bwana arizo musomesha. Urakoze kumaza icyo kibazo kandi batangiye neza nyine bisasira ndetse ahubwo watangije n'ikindi kiganiro mbere nyine bakoze mu rurimi rw'igifaransa ariko urwo cyo ntabwo twagikurikiye ariko nk'uko nk'umunyamakuru nyine wabikurikiranyije ahubwo wari ubizi impamvu byose ariko koko kandi nyine tukaba twaratangije hashize ibyumweru bibiri dutangije ikindi kiganiro cya mbere nk'uko umaze kubisobanura ntabwo mbisubiramo iki ni ikiganiro gikurikira kiganisha buri gihe ku biganiro kubera ko twabonye koko ibiganiro byacu hagati yacu abanyarwanda bigoye kugira ngo tuganire mu buryo bw'ubahane kandi tugire icyo tugeraho kivuye muri ibyo biganiro. Icyo rero ni ikibazo kuko gikomeye, ni ikibazo gikomeye, niyo mpamvu natwe twashatse kugira ngo tuzabikoreho ikiganiro cyacu noneho turebe wa mugani uburyo twatanga umusanzu wacu uko tubona cyangwa se n'inama twagira abantu cyangwa se n'ibyo twasaba abanyarwanda. N'umutwe w'iki kiganiro yewe twaravuze tuti abanyarumuri turasaba abanyarwanda ibiganiro byubaka ubumwe n'ubwiyunge nyakuri. Ndabona no gusaba ibiganiro kugira ngo twumve ko abanyarwanda twumve ko tugomba gushishikarira ibiganiro ariko kandi nanone ibiganiro byubaka ubumwe bw'abanyarwanda. Ubumwe bitavuze ko tugomba kuvuga kuri tugomba kuvuga rumwe kuri byose, oya. Tugomba kugira ibitekerezo bitandukanye ariko tugashyira hamwe. Aha rero mbajije ikibazo ntagiye mukurikirana numva ikibazo ariko se biterwa n'iki? Ibi koko iyo umuntu abitekerejeho cyane iyo urebye nyine n'izo ngero watanze zo mu mashyaka ya politiki ari mu butegetsi bw'igihugu mu Rwanda nk'uko bwagiye bubaho n'uko buriho n'izo ngero watanze cyangwa se no mu mashyaka ya opposition yo hanze y'igihugu kandi ari mu buhungiro mu abanyarwanda b'impunzi bose basangiye ubuhunzi ukumva nyine bamugani badashobora kuba bagira ibiganiro bimwe ngo bashyire hamwe. Icyo ni ikibazo koko ukibiterwa n'iki rero. Ndavuga ikintu kimwe ariko hari n'ibindi kugira ngo naza gutinda nene tubaza kurangira twe tubivuga wenda aho byaba bikomoka ubundi byatwabitura rimwe mwari mwavuga ati twakwirenganya ariko nanone twakwirenganya kuko urebye igihe tumaze muri uburyo bwo kuyobora igihugu cyacu muri ubwo buryo bwo gutegeka igihugu cyacu twise repubulika ni imyaka 60. Imyaka 60 ntabwo ari mike rwose. Ubundi rero bukugenda bavuga uti biterwa n'iki usanga rimwe na rimwe twibagiza ko natwe nyine koko dushaka ibintu byose byiza koko ariko tukibagiza ko koko twabaye mu umuco wa cyami yacu ya kera mbere yuko tugira repubulika. Tukumva wenda ko byagombaga guhita birangirira ubwami buvuyeho n'aya muco w'ingoma ya cyami twabayeho imyaka myinshi cyane tugomba ko byagombaga guhita birangira ariko rimwe na rimwe koko tukabyibagirwa. Niyo mpamvu usanga za repubulika twagiye tubamo n'abaturage basanga turetse n'abategetsi uwo muco nyine w'ingoma ya cyami wagiye utugumamo ntitwabwo twawigobotoye ngo udushiremo nubwo tuva ngo twigobotoye ingoma ya cyami ariko umuco wayo n'umuco wa kera bato n'umuco wa politiki utagiye no mu butegetsi bw'intuza ibyo guhakirizwa ibyo kwemera ibyo kanaka avuze ngo kubera ko yabaye no mu gihe tugezemo mu ngubu kubera ko yabaye umutegetsi yabaye umutegetsi igihe n'iki sinamuvuguruza kandi atakiri n'umutegetsi. Mutekereze atakiri n'umutegetsi hari n'igihe twita abantu amazina y'ubutegetsi badakifite ubwo butegetsi. Mwumva hano byarigeze ibyo rero ni ibintu koko wambwira uti biterwa n'iki. Kimwe mu bikibitera navuga ko ari icyo ngicyo mu buryo umuntu atatekereje inconsciemment mu buryo umuntu atatekereje atavuze ngo yabitekerejeho cyane ariko usanga aricyo kintu kidukurikirana ntidushobore kugira ngo tubyumve ko tutumva ko tutakiri muri icyo gihe umuntu yumve ko noneho kugira ngo rwose uburyo ubwiye umuntu uti byuvuze ntabwo ari byo ngewe uko mbyumva uko ngewe ndumva ari ibi kandi mukomezanye mu nzira imwe yo kugira ngo tuvuge turi muri politiki nk'ibyo gihe watanze zo n'ingendo za politiki kugira ngo abantu bashobore gushyira hamwe bagamije ikintu kimwe cy'inyungu rusange z'abanyarwanda. Tukumva ko aho ngaho nicyo kintu mbona kibiterwa n'iki gihe mbona kimwe mu kibitera kuko hari n'ibindi ariko tubaza kwivugaho tumaze mu biganiro
tumaze kubiganiraho neza cyane tubura ikintu cyo gushyira imbere inyungu rusange, inyungu du peuple rwanda, z'abanyarwanda, inyungu rusange, wo kumva ko icyo ukora atokikorera wowe, kumva ko ugikorera wowe, ugikorera abantu batakinariho n'abazaza. Twumva ko ari icyo kintu ntabwo tugikira imbere cyane. Niyo mpamvu ngeze nko kuri ibyo ngibyo watangiriyeho mu kanya nako wavuze mu hagati uvuga tuvi nk'amashyaka ya politiki nemwe n'amashyaka ya politiki ariyo hanze y'igihugu, atari no mu gihugu, uvuga ngo ari mu butegetsi, ari no hari kandi avuga ko ashaka kuzajya mu butegetsi, ariko ntibashyire icyo kintu cyo kumva ko niko njye mbibona, cyo gushyira inyungu mu nyungu za rusange z'abantu, z'abanyarwanda n'abanyarwanda utazi n'abazaza. Icyo kintu rero aho ngaho navuga yenda mvuze ibintu bibiri, ariko hari n'ibindi nyine byerekeye no umuco w'ingoma ya cyami rwose tugifite, wagiye dukurikiranye tutashaka kurekura, kandi twarageze muri repubulika. N'icyo kintu cyo kumva nyine za nyungu rusange z'abantu n'Rwanda, icyo kintu sinzi niba tugitekerezaho bihagije rwose. Nk'abantu b'abanyepolitiki bashaka kuyobora igihugu, sinumva niba icyo kintu ko hari nanjye bishyushya umutwe, nibaza niba batekereza abanyarwanda, ntabwo bavuga ko batekereza abanyarwanda bose nabo utazi n'abazavuka ejo n'abazavuka ejo bundi, nguvuge ngo utavuga nanjye uri umwe nanjye ngo uvuge iki gutekereza abanyarwanda bose nabo ngabo mutavuga rumwe, ubatekereza oya, utekereza abo nyine muvuga rumwe, ururimi rumwe, tuvuga ururimi politiki imwe, muhuje politiki, ariko mudahuje ibitekerezo ntabwo baba ari batekereza nk'abanyarwanda. Icyo rero ni ikintu giteye ubwoba, ni ikintu tugomba kuganiraho nyine. Ibyo bintu twavuze rero aho ngaho tugashaka umuco nyawo, koko umuco nyawo, kandi tukabishyiramo imbaraga, umuco nyawo w'ibiganiro, tukemeza ko tugomba kubijyamo byanze bikunze, ariko utavuga ngo ndanze ngo genda agiye ngo wowe ngo tsingushe, oya, ngumaho mpaka mubonye igisubizo cy'ibibazo mufite. Murakoze, reka mbe Murakoze rwose, uvuze ibyerekeranye n'izo nyungu rusange z'abanyarwanda bitarashobora kujya mu mico yacu. N'iki nibuka igiparu bakunda gutera ngo iyo umuzungu abonye ikintu, umva ikintu ya mico yacu ukuntu imeze, uyu muzungu abonye nk'ikintu, abonye nk'icyuma cyangwa ikindi kintu, avuga ati kino kintu ubu nakigenza gute kugira ngo gikore neza kurushaho, kigende kijya mbere kurushaho, buri gihe kigirira abantu benshi akamaro, wenda yewe nyibare myungu nanjye, ariko kigirira abantu benshi akamaro, kandi kirushaho kuba plus performant. Iyo ngo ni mu myumvire y'umuzungu, ari myumvire y'umunyaziya, nk'umushinwa, mu bahindi n'abaki, aravuga ati iyo ngikiza kino kintu ubu nagikopera gute kugira ngo ngikore ku buryo gisohoke gihendutse kurushaho, wenda kidafite karite nk'iya cyambere, urajye ngikopere ngikore ngigeze kunuza. Nawe rero umunyafurika we ngaye yabonye ikintu, cyangwa se umunyarwanda cyane cyane, aravuga ati kino kintu nguna nakiba gute kugira ngo ngende ngishwanyuze, none uri yagifite kibure, nawe ye kukigira, nawe nyimwambure ye kugitunga. Umva iyo mitekerereze y'abantu ni igiparu, ariko ukuri gushira mu biganiro. Urumva rero igihe rwose, urumva iyo mitekerereze yacu koko ntaho tujya ngo tuzashobore kumurikira abantu. Kandi se kidende muracyafite akazi rwose. Nagira ngo turebe ikintu cyerekeye kumurikira abantu byerekeranye no kumenya kuganira, no kumenya kugira ngo umuntu atega undi mugenzi we amatwi. Mukanya mvuga mu Gifaransa, usanga bana Yohane Swineni yavuga esprit d'écoute, hatarimo arrogance, hatarimo negligence yo kumva ko wihenura ku muntu wiremereje ko ari wowe ufite ukuri, ko abandi bose bagomba guceceka. Noneho abadacecetse bakaba nabo bibwira bati nanjye ngo niba nanjye mutanyumije gutyo ndigendeye bigashwanyuka. Ntabwo urugero nyine rwa minisitiri birutaho we ahisemo kwigendera kugira ngo aganirize, ajye mu kiganiro. Icyo kintu wowe ubona giterwa n'iki? Wowe mu busesenguzi bwawe ubona wenda ugenda wenda watera intambwe urebe niba ubona wenda ufite n'izindi ngero waheraho
ibintu birege muco wacu wa Kinyarwanda cyangwa no mu bibanire yacu usanzwe y'abanyapolitiki yaba n'abantu basanzwe ku buryo busanzwe rega muzi bwacu buryo busanzwe najyo wabijyamo ngo kugira ngo tumurikira abantu duhera ku ngero zifatika niko byumvikana za kurushaho noneho tuze kureba noneho ukuntu yarabikosora ijambo rya Bwana Sekidende Munyabagisha. ese uyu munsi none ndihuta ntabwo nanavanyeho mikoro ubuza ako kantu ko k'umunyafurika ngo cyangwa umwirabura wiba ikintu kugira ngo undi akibure unyibutsa ikindi giparu barira ku bantu ariko ubu ntabwo bavuga abirabura ngira ngo ni umuntu Imana yabwiye ngo nasaba ikintu rwose abona yifuza ngo ariko ngo nagisaba ngo amenye yuko ngo Imana ngo iragiha mugenzi we baturanye iramukubira kabiri. ariko mugenzi atagera mukubira kabiri. undi rero abwira Imana ati ibyo nibyo koko icyo ngusaba mugenzi wanjye duturanye uramukubira kabiri ati rwose kreve nyicira ijisho rimwe ryica rwose ryo kuzongera kubona nawe unyumvire yewe ibintu byacu ntabwo byoroshye kuko se ngabo abo baturage gutyo batekereza gutyo urumva bazaganira bakazajya impaka bikazagira ryari. Loise hari ahantu avuze ikintu avuze cy'umuco wa cyami watwokamyemo ngira ngo rwose si ukubisubiramo ndashaka kubishimangira mfite ukundi kuntu ugenda nabisobanura kugira ngo ko urabona ibyo gihe cya cyami uko uwo muco wari umeze ni mwidishyi yego ni ukuvuga ngo ibintu byose byaturukaga ku mwami n'umwami wakoraga ibintu byose kugeza n'aho ngo ari nawe mumbabarire hano turi kuri radiyo Rumuri nanjye kuvuga ngo niwe watumaga inka zibyara ubwo nubwo bwa nyine ko yari umwami niwe wari reka byihorere ubwo bumvise abana batoya nabo bazabyumva bamaze gukora urumva aho byaba bigeze noneho muri za icyami ubwami bujya kwitwa ngo bwasezerewe abanyarwanda barota ubusezerera basezereye umwami noneho gusezerera umwami biba ari byo biba icyerekezo bakumva ko mbese muyo kwivuruguta byose mwuko kurwana mwuko kugira ngo ibintu bihinduke ntabwo bashyize imbere ibyagombaga guhinduka ahubwo hashyizwe imbere kwirukana umwami noneho kwirukana umwami aba ari cyo kiba icyerekezo umwami abavuyeho kubera ko umwami avuyeho nta kindi cyerekezo umwami yavuyeho ahubwo hasigaye vide abantu basigaye buri muntu wese yabaye umwami donc havuyeho umwami umwe asimburwa n'abami ibihumbi umuntu wese ushoboye kuvuga akavuga kumva kuko ntabwo agategeza bafite ko nta mwami uhari se uri buvuge ibyo nkora none mbaye umwami rero wanjye ngibyo ibyo abami rero babami baza kuba benshi none ugasanga nta mwami ugomba kumva undi buri muntu ni umwami we buri muntu akumva yuko mugenzi we yagombye kumwumva yabaye umugaragu we kubera ko abami bose rero abami nyine nta bumva muri iyo bigeze igihe cyo kujya impaka izo mpaka zibura udaca izo mpaka rero umuntu akaba yakwibaza ati izo mpaka amaherezo yego wenda yaza kugera ku kintu kugera ahandi ikintu kindi kibimbona kibitera nuko izo mpaka z'urudaca nzigeranya na za mpaka za wa mugabo n'umugore b'abana bakiri bato
babona imbeba ihise mu nzu, umwe ati ya mbeba inyuze hariya, undi atoya yanyuze hariya, undi ati yanyuze hariya nyamara yanyuze hariya, bakaba mwayo iyo batageze aho ngaho ngo bakocorane, iyo batageze aho ngaho umwe akavuga ati ntabwo nongera kukuvugisha, ntitwongera kuvugana kubona ko utabona ko iriya mbeba yanyuze hariya, undi ati nanjye ntuzongera kumvugisha, imbeba yanyuze hariya nyamara. Okay, noneho reka turekere aho ngaho, ibyo by'imbeba tubyihorere, twikomereze ubuzima. Hashira akanya gatoya ngo nyamara ya mbeba yanyuze hariya, bikongera ubwo hagati aho ngaho ya mbeba irasugira, irigendera, kuko ibyo kuvuga ngo uzahiga ya mbeba ntibigishobotse, ntabwo bigishobotse. Noneho ahubwo ba bandi nibo bagiye gushwana bapfuye imbeba. Kubera iki? Kubera ko mbere na mbere ibyo byo kuvuga ngo imbeba yanyuze hariya ntabwo bumvikanye ku cyo bayimaza baramutse bayibona. Ese bamenya aho yanyuze kugira ngo bigende babishakira iki? Aha rero ukaba wavuga uti izi mpaka zacu turwane, uku kwanga kuganira ngo kubera yuko undi atabona ibintu kimwe cyangwa utabona ibintu kimwe, cyangwa se kubera ko ugasanga umwe ati ngewe mbishingutsemo, biterwa n'iki? Biterwa n'iki? Kuko tubanze tumenye biterwa n'iki. Yego umuntu yakwibaza ati ese hari icyo bitwaye ko abantu bakomeza abantu bashobora ibintu ni bibiri nako bitatu, abantu bashobora kujyaho bagakomeza bakajya impaka z'urudaca nk'ibyo byo wavugaga byo mu Bubiligi. Ababiligi bajya hariya bakamara umwaka bajya impaka z'urudaca. Kuza abantu bajya impaka z'urudaca ni iki? Baba bafite urumuri, bakajya impaka z'urudaca bakamara umwaka ngo bananiwe kumvikana gute? Yego biraruta aho kugira ngo umwe avuga ngo ngiye kurasa indege kuko izi mpaka zananiranye birarambiranye, reka ndasa indege, izi mpaka tuzirangiriza hano. Abakiri batoya bumve ko indege nshaka kuvuga ni indege yahanuwe muri 1994. Kugeza n'ubu ngubu uretse umuntu umwe w'umwihanduza cumu wavuze ko ari we wayihanuye, ariko abantu n'abayihanuye ntibatinyuka kuvuga kujya hariya ngo babivuge. Nyamara icyo gihe kubera impaka bagiyeho bati nta wundi muti turayihanuye, ariko ubu ngubu impaka ziracyajyaho ngo nyamara ya ndege yahanuwe na kanaka, ya mbeba yanyuze hariya. Nta munyumvire. Ubwo rero abantu bajya impaka, abantu bashobora kujya impaka z'urudaca, abantu bashobora kuvuga bati ubu birarangiye dusese cyangwa se nkubise urugi ndagiye. Ugasanga nko mu rugo umugore kubera ko yatonganye n'umugabo, umugore ati ndahukanye, niyo yahukanye gusa, cyangwa se ati ngewe nigiye kwishakira undi mugabo, umugabo nawe wenda ati ngewe wa mugore wanjye kubera ko utanyumva, ibitekerezo byanjye utabyumva, utabishyira agaciro, ngiye kwishakira undi mugore. Ugasanga abantu mu mashyaka, mu ngirwamashyaka, kuko ngewe nta mashyaka mbona nabyo ari urundi n'ikindi kibazo gikomeye cyane dufite, kubona twumva ngo ahantu hari amashyaka, wavuga uti ntabwo ari amashyaka, nimuvuge ko muri amashyirahamwe, ariko mwivuga amashyaka kuko muradushyira mu mutwe ibindi bintu bidashoboka, muradushyiramo urujijo. Ishyaka rifite ukuntu rigenda, rifite ukuntu rishyirwaho. Ishyaka yari ishyaka riba rifite amategeko rishingiyeho. Ntabwo wafata inyeshyamba ya Robert ngo uvuge ngo ni ishyaka, ntabwo ari ishyaka. Ntabwo wafata ishyirahamwe ushyite hariya adafite amategeko rishingiyeho ngo uvuge ngo ni ishyirahamwe, ngo ni ishyaka rya politike. Ishyaka rya politike riba rishingiye ku mategeko, byemewe n'amategeko. Wenda wavuga uti mfite umushinga w'ishyaka, ariko ntabwo wava ngo ufite ishyaka. Ibyo nabyo ni ibintu bituzanira urujijo. Noneho ahandi rero numva abantu barahaguruka bakajya impaka batabanje kureba izo mpaka akamaro kazo n'akahe. Ese izo mpaka barazijya ngo bagere he?
kubera ko batarebye akamaro kazo ugasanga akenshi na kenshi umwe arareba mu cyerekezo kimwe n'undi arareba mu kindi cyerekezo nuko byakubita ari umuntu akagenda none ugasanga kwihangana kwitonda kumva undi hari ikintu bavugaga mu biganiro mwavuze écoute kumva undi kugira ngo wumve undi ikintu cya mbere nuko ikintu cya mbere nuko uba utekereza icyerekezo aho mugana nibwo umwumva iyo wumva ko muri mu cyerekezo kimwe mufite icyerekezo kimwe ahantu muganisha ari hamwe utega amatwi ukamwumva ariko iyo wumva ko we icyerekezo cye cyangwa unakeka ko icyerekezo cye kitari kimwe n'icyawe cyangwa ntunabibona ko mufite icyerekezo kimwe icye ntukizi hari igihe ushobora kuvuga uti cyane cyane iyo uvuga uti uyu muntu ntabwo turi mu cyerekezo kimwe hari igihe ureba wari usanzwe ubona ko uvuga uti ntabwo turi mu cyerekezo kimwe cyangwa sinzi icyerekezo cye hari igihe ureba ekute kumwumva kumutega amatwi ngo umwumve ugasanga ari nko kugutesha igihe nk'ibi turimo kugira ngo wenda utwumva mve mu bintu bya teori abantu barahagurutse bati tugiye gushyira hamwe tube P5 cyangwa RDB icyerekezo ni ikihe bamwe bati turashaka kuvanaho Kagame bwacya mu gitondo icyo ko ntabwo ari icyerekezo ntaho bikugeza aho ngaho nta kamaro bimaze kuvuga ngo uravanaho Kagame ibyo nta kibimaze ahubwo icyangombwa ni icyo musomesha yavugaga kubaka igihugu buri muntu wese yisanzuraho icyo niyo cyerekezo ariko niba abantu bagiye hamwe mutekereza ngo turashaka kuvanaho Kagame munsi hari n'igihe Kagame apfa bamwe bati ntabwo yapfuye kubera ko icyerekezo cyabo agahimbaza musiki kabo icyabahagurukije nuvuga ko yapfuye uragihagaritse nuko none ugasanga kubera ko abantu rero batumvikanye ku cyerekezo iyo havutse impaka kugira ngo bicare bavuge bati reka twumvikane twumvane biragorana umuntu arahaguruka agakubita urugi akagenda ntiyihangane nibyo usanga tubona byamara kugenda gutyo noneho nyuma yaho hakabura nanone urumuri rwo kugaragaza icyatumye abo ngabo bibagendekera gutyo noneho ubwo hagakurikiraho iki hagakurikiraho inkuru byashyushye byakomeye mwabibonye noneho ugasanga ibyo byakomeye mwabonye aho kugira ngo abantu basesengura bavuze bati buriya byagenze bite n'aba bandi ubwabo nabo basubira inyuma bavuga bati ariko ibi twabigezemo gute byagenze bite kugira ngo abantu twari dushyize hamwe twari dufatanyije urugendo ngo intuza imbeba ice hano hanyuma ni imbeba kubera ko yanyuze hano none usanga duteranya imigongo umwe urutindo twa turimo twubaka turutuye mu mugezi abantu bari barimo batangiye kurwambukiraho tunabitayeho ibintu nk'ibyo ariko ubwo ngibyo muri make ubwo nuko nguko natangira bivuga yuko hari byinshi ariko ntagombye kugera narambirana reka dukomeze urakoze kuba utumurikiye aho ngaho kw'iyo ngingo yerekeranye n'uwo kunywa ikibitera gusa habe ntacyo wavuze mu kanya uvuga uti urimo kunenga ababirigi nibyo kuko habirigi nyine usanga hano baragize urwenya rwose ko nyine bafite ibyo bita rokoro rwose ya negociation yamaze nyine iminsi 550 kugira ngo bashyire guverinoma yabo ariko nakubwiye nta kibazo nta kuba cyacitse bashyizwe igoma bagezeho uko kwihanganirana uko kunanira bagerageza solution zishoboka barazigerageza ariko aho bamariye kuzishyira mu bikorwa nyine bijya mbere kandi noneho birangira nta wisha undi nta ndege ihanutse nta modoka bateze bombe icyo kintu nabwo mu kanya nyine ko rwose bashobora kuba badusize nyine mu myumvire y'ibintu bisanzwe ko badusize uburyo bwo kumva gutega amatwi abandi bantu mutavuga rumwe n'ikintu gikomeye cyane ntifashe nk'ingero nk'iyo ndebye rwose wenda twanavuga nk'impamvu zifatika wabwaye uvuze uti famille umuryango ureba imbere baciye hagati umwe aturutse hariya uraturutse hariya kandi mu kuvuga ahantu hatandukanye kandi bishoboka nta kuntu imbere biturutse ibumoso y'iburyo
ngo iminaturutse by'ibumoso icyarimwe ntibishoboka. Hari ikintu kiba cyabaye, hari ikintu cyabaye cyitwa ukuri mu kinyarwanda. Noneho rero mfata mu rugero rufatika rwose, twabonye abantu bamaze kuva muri kino kintu bise ngo ni RBB, ni ukuvuga abantu nyine ngo bari baremeje kubaka ikiraro. Nanibaza aho cyarimo kiganisha, nge nabyo ni ikibazo nibajije kera tukiri urumva rwose nagize amahirwe yo kujya muri conference de presse mpagarariye radiyo Urumuri, mbaza ikibazo numva nari nzambamo, numva ariko na serge nawe ikibajije avuga ati mu by'ukuri kino kiraro kirahuzi kiravana he kirajya. Kino kibazo cya mbere twese twibazaga, gifite byinshi, gifite umugambi, gifite inshingano kizakora gite. None ukumva n'abantu bagitekereje nako bagishinze ntabwo bagiye bagitekereza, kuko bagitekereza ko ikintu ujya gushinga kibanza kikaba mu bitekerezo, ukacyumva neza, ukumva aho kikuvana n'aho kikujyana, ukumva ndetse ukanagihana ni etape, ni ukuvuga intambwe uzagenda utera intambwe ku ntambwe kugira ngo nzava hangera, kandi tukagitekereza mbere yo kugikora. Impamvu rero mvuze ni abantu bagikoze sinzi abantu bagitekereje, kuko twabaje ikibazo kivuga ati iki kiraro kiramara iki, kimaze gikora gite, gitekereza gite, ire conçu comment, nuko ariko ntabwo rwose bigeze badubisubizo bifatika. None rero nk'urebye rero nk'urugero rufatika rwose, abantu benshi barimo kuvamo baravuga ko hari ikibazo gikomeye cyane batarimo kumvikanaho cyerekeranye ngo na genocide ngo yaba yarakorewe Abahutu. Bari ku kiraro, umwe bakayemera ntibayemere. None ukavuga uti ese koko kuba tutumvikanye kuri inyito ya genocide yakorewe Abahutu, ese mu by'ukuri niyo mpamvu y'uko yatuma nivana mu kiraro nkakivamo niyo naje niyemeje kubaka ikiraro hagati y'Abanyarwanda. Iyo ngingo ahubwo kuki tutayiganiraho ngo kugeza igihe tubonera igisubizo, no byafata iminsi 500 nk'ababirigi bageze kuri guverinoma. Ese umuti ni ukwivamo, ni ukwisezeramo, niwo muti? Cyangwa se kubera ko batumvishe ngiye uko ndimo kubabwira ngo bemere ibyo ndimo kubabwira mbivuyemo. None ukibaza uti ese mu myumvire yacu, mu mitekerereze yacu, muri mindset yacu, ntabwo ndibuzuragiza mu Kinyarwanda, ukuntu turaremye rwose mu mitekerereze yacu, ese koko icyo kintu cyo kujya impaka n'umuntu mudahuje ibitekerezo kitubamo mu by'ukuri mu Banyarwanda? Ntabwo mbizi rwose. Hari umuntu udukurikiye kuri radiyo Urumuri wavuze ati Bwana Sebahire, reka rwose ngere kuri ntuza ye, yitwa Donati, ati Bwana Sebahire, impamvu si yindi ni ubukene. Ati Umunyarwanda akunda ibintu cyane kuruta ubuntu n'ukuntu ibintu byiza byagerwaho. Ati kugura Umunyarwanda ukoresheje amafaranga biroroshye cyane. Urumva ko aravuga ati uko byera gusa nkaho bihura n'ibyo Bwana Musoje yavuze mu kanya, avuga ati iyo urebye usanga iki kintu cyo kutamenya le bien commun, kuvuga kutamenya ikintu ibintu abantu bagomba guhuriraho bagira ngo bikunde, ahita yikuba ibintu byose ahita abijyana kuri we, usanga ari imwe mu mpamvu zasobanura. Ese wowe wihuje n'ingingo idukurikiye kuri radiyo umuntu yavuze ko abantu basa nkaho bikunda kandi bagira ngo bagere uwo mwanya ku nyungu zabo bwite cyabo, bwo urabona itabi imwe mu mpamvu yasobanura uko kutihanganira uwo mutafite ibitekerezo bihuye. Bwana Sekidende, ubukene ntabwo yongewe nabona ko aricyo cyatuma abantu batihanganije ibitekerezo by'abandi. Genzi ushatse kuvuga ubukene mu bitekerezo nyine, uvuze ubukene mu bitekerezo nibyo, ariko ubukene bw'umutungo ntabwo ari byo, kuko iyo ureba abantu batihanganira ibitekerezo by'abandi uzabasanga mu bantu ahubwo batunze. Niyo mpamvu abo bantu bafite imitungo bitwara nk'abami, noneho umwami ntabwo yumvikana n'undi, nta bihanga bibiri mu nkono imwe. Akaba ari nacyo kibazo dufite gikomeye cyane, kuko n'ubu ngubu abantu baricara bakagira ibitekerezo, ni bakeya baza akemera mukajyana ibitekerezo mugakomeza mukajya imbere, ni bake. Hari abajya batya kare bakavuga ati ngewe ndaje rero musomesha, ufite umushinga wawe mwiza w'ubwiyunge, ndaje rwose dufatanye.
ariko bwatera kabiri atoya ngewe nshaka ko ibitekerezo yawe ufitemo uwo mushinga nshaka ko ufata ibyanjye ngiye kuko nanjye ntangiye kubitekerezaho ntabone yuko Aloyize abimazemo imyaka 20 yabitekerezaho byubaka yaza agashaka kugira ngo ibyo yubatse mu myaka 20 asimbuze ibyo azanye ibyo atangiye kugira ntuza wajya ahantu wajya kuganira n'abantu muganira ukaba muganira ku ngingo wakozeho ibiganiro byinshi wahuye n'abandi bantu benshi watumiye abatumira benshi ukaba waragiye abo bantu baragiye bagufasha kuzamuka mu ntera mu kumva icyo kintu none ugahura n'umuntu wakaza akazenda muganiriye ahantu muhuriye ahantu wagira ikintu bivugaho ariko wowe urumva urabivuga ufite inyuma iyo nzira zose wanyuzemo n'abo bantu mwagiye mubihuzaho ariko bigasa nkaho ari ikintu gishyashya agahita gushibukana akavuga ati oya wowe urabeshya ntabwo ari byo dore imbebe inyuze hariya nuko noneho wa muntu rero niki gituma yitwara gutyo akenshi niki wa muco twavugaga w'ubuhake uwo muco uracyaturimo uwo muco wo kutamenya gushaka urumuri ntituribona tukaba tumenyereye kwibera muri ya kaverne ya Plato wazamuka bakwereka urumuri utiyewe kada ntabwo ari byo rwose si ibyo ngibyo noneho urebe abantu bacu twebwe akenshi iyo turi hagati twebwe y'abanyafrika cyangwa y'abanyarwanda kugira ngo impaka zize kuvamo intuza dushwane biroroshye cyane ariko iyo haje nk'umuntu w'umuzungu akaza akatwinjiramo gatoya agafata ijambo turaceceka tukamutega amatwi tukamwumva kubera iki ni ukubera wa muco w'ubuhake wa muco w'ubutekerezo nagiye kukunganira nk'iki kintu mo kuvuga ni ikintu giteye ubwoba uzasange abanyarwanda iyo turimo tuvuga ikibazo cyacu cy'u Rwanda ngo rwose ngo nimutubwirire abanyamerika nimutubwirire ababiligi nimutubwirire abongereza ngo badufashe gukemura ibibazo by'iwacu none ukibaza nta rimwe ndumva umubirigi kuri ya porogaramu yaza kuri ya disiyo y'amanya iminsi 500 umubirigi arimo kubwira ngo mutubwirire abanyamerika badufashe gukemura ikibazo cya guverinoma yaje ngo byaturaniye icyo ni ikintu nacyo tuvuze gikomeye cyane binagira ngo nze nkukungana kuko buri gihe twumva ngo ibisubizo by'iwacu bigomba kuva mu bazungu kubera yego nibyo koko ikintu cyitwa la real politique ntabwo tugomba kuyinegirija ikintu cyitwa la geopolitique ni ibintu bigera ku isi yose n'ibintu bigera isi yose nuko isi iyobowe ariko iyo ndebye bari abatalibani ntabwo mvuga abatalibani ngo bashyigikiye rwose nuko yakora ariko ndebye ukuntu bahanganye n'abanyamerika bakamara imyaka 20 barebera muri ya misozi kugeza abanyamerika bahambiriye amabinga bagataha ni ibintu bikomeye cyane kubera iki abanyamerika byabananiye gutsinda abatalibani birabananira burundu bagenda bahindura uburyo nkabona byinjiramo cyane ariko n'urugero yafashe kugira ngo wabishakira umuti wawe w'ikibazo ntemeranywa nabo rwose ni umuti wacu naba turabataliba twebwe turaba Afghanistan ntabwo twe dushaka kutegeka nk'abanyamerika ntabwo dushaka gutegeka nk'abanyamerika bara nukomeza ntabwo dushaka gutegekwa nk'abafana Irani ntabwo dushaka gutegekwa nk'abanyamerika mufite umuco wanyu dufite umuco wacu barawimpoza reba muri Korea y'Amajyaruguru ni igitugu gikomeye cyane marica abantu byo bose byo bikana mwevuga ko ubundi nagera umuntu unwara amagambo yanyu twari nambike amvugishije ntavuze ntabwo mvuze ko ndimo gushyigikira abatalibani cyangwa ndimo gushyigikira uburyo Korea y'Amajyaruguru itegetswe n'umugira guta ariko yewe no mu Bayapani abanyamerika bafite base militaire ntabwo bigeze barandura umuco wabo cy'Apani amperere wabo ariho iyo mitegekere yabo ni ibintu wajya ku isi yose ugasanga rwose hari abantu bashoboye kujya bagaragaza bo barimo identite yabo bagashyiraho ubuyobozi buhuye n'uburyo bo babaho ikintu ni ikintu gikomeye cyane rwose waruvuze ariko twego buri gihe mujye kutubwira Amerika mujye kutubwira ububirigi mujye kutubwira rwose bari muri Burayi n'umusakuze cyane ububirigi buzabihindura akamona nagira ngo gashyiraho ariko tugana ku muzo w'ikiganiro cyacu rwose ariko uruko waruvuze akanumva kandi numva sinajya nakavuze oya naho ngaho wavugaga ngo abo batalibani cyangwa se n'abo bantu bo muri za Korea ya ruguru ntabwo rwose ngewe ntabwo sinumva impamvu wagomba kwisegura aho ngaho kuko abo batalibani sinzi niba hari genocide bari bakora twebwe mu Rwanda
twirukanye ngo turajya muri repubulika ngo turajya muri za demokarasi zaki nemeza neza ko tutazi repubulika icyo ari cyo ntabwo tubyizi ntabwo tujye tumenya repubulika icyo ari cyo n'ubu ngubu ababivuga bose ngo turi muri repubulika ntabwo ndabivugiye hano kuri radiyo urumuri ba banyabwenge baki bose bazaze bavuge bati uriya musaza yarasaze nzabyemera nta abavuga bose ngo turi muri repubulika ntabwo tuzi repubulika icyo ari cyo bavuga ngo demokarasi ntituzi demokarasi icyo ari cyo ejo mu gitondo umuzungu naza akavuga ati nyamara repubulika si ngombwa nyamara demokarasi si ngombwa tuzavuga ngo nibyo koko kubera iki kubera ko tutigeze tubitekerezaho ngo tubigire ibyacu twirukanyira mu bintu tugasamarira ibintu n'ibyo ariko tutabitekerezaho ngo turebe nk'uko twasamariye ibintu by'amadini mu mbabarire twabisamariyemo noneho tubisamariramo kare twahoze tuganira Celestine uvuga uti ariko amadini iyo tuyafata ntabwo byari bibi ariko iyo dufata inyigisho zirimo tukazigira izacu tugahumeka tukamenya gukundana aho kugira ngo twige gukundana ariko twicane twasamariye ibyo ndagenda afata izina rya François ndabizi rwose ngo ni umuntu wari igitangaza cyane w'umusazi ku buryo yashoboraga guhura n'umuntu udafite umwenda wambaye imyenda yambaye yose akayivanamo akagenda yambaye gusa ibyo ngo yari François ibyo ntabwo byanze ariko oya njyewe ntabwo namwigerereza ntabwo nabikora no gusamarira ibintu abandi abo batalibani ntabwo bakora ntabwo bo bazi kumenya ko ari abantu bakamenya kwimenya aho kugira ngo babeho nk'uko abandi babashushanya ibyo barabyanze natwe ngira ngo turabikenera dukenera gutekereza no kwitekerereza dukenera gutekereza ariko nanone mu gutekereza ntabwo ariko abantu bose bagomba gutekereza kimwe kandi si nako abantu bose bagomba gutekereza dukenera abantu batekereza bagatekerereza sosiyete igihugu bagatekereza igihugu bagatekereza kubaka igihugu wongewe ndimo ndagana mu musozo wanjye kubaka igihugu inyubako kubaka y'abantu bubaka inzu uretse inzu hari inzu za muviringu hari n'izindi nzu ziba zifite inguni uretse inzu ya muviringu zimwe ya gakondo zacu ariko inzu z'inguni mu nguni irimo niho hakomeye kubaka mu nguni rero hajya abafundi baba zamani ntabwo hapfa kujya barupigapiga mu bintu mu gihugu mu bantu ntabwo abantu bose bafite ubushobozi bumwe nitujya mu bintu bivuga amategeko yewe ntabwo naza ngo mpagarare imbere ya musomesha nihe kuvuga amategeko ndamureka akavuga amategeko akavuga kuko we ibyo bintu arabizi arabihumeka bibayemo ntabwo bivuga yuko wenda ntagira ikintu mubaza cyangwa se mufasha gutekerezaho kurushaho ariko niba tugiye mu mategeko wafite ibivumbikisho by'amategeko bimuha intera iri hejuru y'yanjye bituma ashobora kujya aho rero dukenera kugira ngo tujye twumva tumenye tuti yewe ntabwo nkora itangazamakuru Celestine akoze itangazamakuru afite za formation ajya amahura n'abandi bantu ibyo bintu abihoramo arabitekerezaho kurusha ngewe niba ntere tugeneye kugira ngo tumenye ukuntu tuzamura itangazamakuru reka nkurikire Celestine ibyo avuga niba mfite ikibazo mwumve ntimubaze ariko ntagiye kumubwira ngo Celestine rero wowe itangazamakuru nturizi ngo dore uko bakora itangazamakuru kandi ngewe itangazamakuru mpuye naryo aho ngaho ntacyo ngibyo uko mbona kubaka ibitekerezo ni ukumenya uko mbona dukenera ko abantu dukenera kwireba mu ndorerwamo ukireba mu ndorerwamo nkamenya ko ngewe Sekidende ndi umusaza ndafite imvi ariko hari abandi bamusomesha mbaba badafite imvi hari ahantu dukenera abadafite imvi hari n'ahandi dukenera abafite imvi uravuga ngende bifite byombe mfite uruhara n'ibivanze wowe nkaho ufite uruhara tukamenya yuko wowe utazajya kwikorera inzoga z'ibwami bahamagara bikorera inzoga z'ibwami wowe ukajya ku ruhande
muze wikanga ngo nanjye kwikorera inzoga z'ibwami ntashobora kuba umutoza ibibindi muri makeya none si umuntu afite uruhara nyine urabizi nyine ni hariya ngo koso yameze uruhara na ntuza ngo inzoga z'ibwami zikorerwa nande ibihaza kugira ngo niko babivuga ubwo rero ni icyo nashaka kuvuga ko abantu bahaguruka bafite imishinga ikintu cya mbere kumenya icyerekezo kubanza kumvikana ku cyerekezo ibyo bagiyemo ntibahurure noneho niba bajya impaka bakabanza bakamenya izo mpaka bajya zifite akamaro ki hari impaka abantu bajya zidafite akamaro nabo hari impaka abantu bajya ugasanga bazihaye agaciro gakomeye kandi nta n'akamaro zifite nk'impaka twenda tuzabiganiraho ni wowe ugena ibiganiro nk'impaka zo kuvuga ngo jenoside ngo y'abahutu ngo si jenoside yakorewe abahutu jenoside y'abatutsi ngo inyito si nziza izo mpaka nta kamaro njye mbona nta kamaro namba nzibibonera abantu rero barajya impaka bagapfa ubusa noneho bakipfusha ubusa nabo ubwabo ugasanga umuntu kubera ko bagize impaka z'ubusa bapfuye ubusa bakipfusha ubusa bakipfushagiza noneho bagapfira ubusa n'igihugu rero naho nabandikira nkarikana rwose numva byenda kumera nka byambe watubwiye mu kanya ariko nagira ngo ushimire mbere ko wenda gusezeraho cyangwa wenda ijambo mugana musomeshe mpita nk'iri kugira ngo soze kuko mfite amakuru ngiye gushyira mu Kinyarwanda ngiye umwanya mugenzi wacu musiziyo za Nairobi kugira ngo dushyire amakuru tugwe mu Kinyarwanda ndagira ngo ushimire ku tuntu tubiri ko icyo kintu uvuze cyerekeranye n'inyito abanyarwanda barimo gupfa mu by'ukuri bamwe barabipfa cyane rwose abantu barabyandika ku mugaragaro ati ngewe nsezeye muri RBB kubera ko haba barimo kuvuga ngo jenoside yakorewe abahutu ngo nta tugaruka abandi ngo jenoside yakorewe abatutsi bapfuye iyo nyito gusa jenoside yakorewe abatutsi cyangwa jenoside nyarwanda ugasanga bitumye umuntu ngo kubera ko atarimo kumva bitekereza ahisemo kuvamo icyo ni ikintu tuvuga ko rwose kirekera n'inyuto z'ubwicanyi bwabaye mu Rwanda bigaragara ko rwose tubitungeho urumuri rw'abanyarumuri kugira ngo abanyarwanda bagire ikintu bakuramo ikindi kintu cyangwa ngira gushimire ni ikintu cyerekeranye n'ikintu wavuze uti hagomba kuba abantu abatekereza kuko kandi abantu bose ntabwo bagomba gutekereza kimwe kuko n'abo bantu nabo twavuga mu kanya b'abanyaburayi babonye umwanya wo gutekereza ku bintu habaye abantu ruseke de lumiere hari abantu bajya bicara bagatekereza kandi baracyariho abantu babete kuvuga ngewe ntabwo nshaka kumenya politike ngiye ahantu numva ndi areze numva nisanzuye niyo ndimo gutekereza ibintu bishobora kugira igihugu akamaro akaba ari umwuga wo gusa gutekereza kwandika ibitabo gushaka gukora ubushakashatsi akaba ari umwanya we wose atanga igihe abaprofeseri ba universite abantu bafite bize baminuje bagatekereza uburyo igihugu cyagenda neza mu Rwanda ho rero ubwo usanga nk'uko bimeze nka FPR abatekereza b'ingoma aho usanga ari abacurabwenge b'ingoma ahubwo bagamije kureba ukuntu ingoma yarushaho kurenganya abantu neza kurushaho ingoma yarushaho kumenya kubeshya abantu inyuma kigafata kurushaho ibyo bwana Swinani yavuga mu kanya muri Faransa avuga ati mu Rwanda rwose ikintu cyitwa mensonge ikinyoma ni ikintu tugomba kutangira kurwanya kubera ko umwanya wacu usa nkaho warangiye natwe rero usanga ko batekereza bacu no muri za kaminuza mu Rwanda ahubwo barimo baganisha aho ngaho mu kugira ngo bamanipira abantu manipulation kuvuga bahindura abantu nk'udukinisho izo ngingo zombi rwose vuna amafaranga uravuze ati no ugena ibiganiro rwose tuzazigaruka rwose mu twaziganiraho turebe uburyo umuntu yita abantu bita impuguke z'abanyarwanda bakora n'ikintu bagombye kugira sosiyete nyarwanda tuzazigaruka rwose n'ikintu cyitwa iyo nyito no tuzazigaruka mu kanya kandi musabye nagira ngo nange umuntu atari umwe cyangwa ibiri rwose nawe ugira ikintu usoza uvuga utese byagenda bite kugira ngo ibintu twagaze uyu munsi yerekeranye no gutegana amatwi tudahanganye tudatonganye tutarwanye tutabishwaniyemo cyangwa se ngo twivumbure noneho tujye impaka zubaka zagira abantu akamaro ubona bagenda gute amagambo avunaguye bwana urizi musomesha murakoze kugira ngo dusoza hari ibintu bitatu muvuga ku byerekeranye n'ibyerekeranye n'ibiganiro ariko icya mbere mvuga ku bintu mumaze kuvuga kubyerekeranye n'abantu bakwiye kuba abantu batekereza nyine batekereza bafite ibitekerezo bagatekereza bagira ibitekerezo binyuranye ariko bari kunubuka umugabo witwa Rashidi uriya wo mu Rwanda uriya munyepolitiki wo mu Rwanda Rashidi nawe yataye avuga icyo gitekerezo yarabivuze ati
yaravuze ati abanyarwanda dukeneye ubusinzi ukuntu yabyise niba ari inteko cyangwa se inteko y'abantu yatanze nk'urugero nk'abanyeshuri barangiza za kaminuza baba baranditse ibitabo bidasomwa za memoire ibyo ni urugero yatanze ariko nyine avuga ko hagombye kubaho koko abantu urwego rw'abantu bagira ibitekerezo bifasha abanyarwanda kubaka politiki y'igihugu cy'u Rwanda yabivuze rwose ntabwo mvuze neza nk'uko yabivuze ariko yabivuze muri ubwo buryo. Ingingo ya kabiri mvuzeho mwavuze Celestin mwavuze ku byerekeranye n'enda nka nuko nyine abanyarwanda dukunda tuvuye nko wa muco w'ingoma ya Cyamitwa kumanye ku buryo twemera tuvuga asanga turebera ibintu by'abazungu by'abanyamahanga kurusha ibya bene bacu b'abanyarwanda. Ibyo ngibyo rwose koko nibyo. Tuvuge nk'urugero tuvuge nk'abera bavugaga byo muri RDB bavuga bati bo genocide batireka turebe ariko si bo bonyine ntabwo tureka kubana bonyine natwe abanyarwanda twagiye twumva nyine tuvuge tuti genocide uko tuyivuga abazungu bayivuze ntabwo abanyarwanda mbivuge noneho rwose byatu ntabwo abanyarwanda twebwe dushobora kwishakira inyito y'ubwicanyi twakoranye hagati yacu abahutu abatutsi n'abatwa n'abatari abahutu n'abatari abatutsi n'abatari abatwa b'abanyarwanda batimvamo y'umuko ngo dushobore kubona inyito y'ubwo bwicanyi rwose akantu uvuze kandi yanyu kugira ngo ari ikintu uvuze cyitwa genocide. Iryo jambo genocide ntabwo ari ikinyarwanda, hari amagambo yari ariho itsembabwoko itsembatsemba yose wari watangiye gutekereza, ariko iryo jambo ryajemo nyuma kugira ngo rigire imbaraga abantu n'abazungu bajye bumva genocide. Iyo uvuze itsembabwoko umuyahudi umunyamerika ntabwo byumva ngo byajemo muri bwa byerekezo mu kanya ko aba intellectuel abantu batekereza igihugu muri cyo kuvuga itsembabwoko muvuge genocide kandi amagambo avuga kimwe. Urebye etymology yo jambo genocide sidumwe ko nyine kumara abantu n'itsembabwoko, ariko bararyanga kuki la manipulation kugira ngo rikoreshe communication. Amasomo ndagusubiza rwose yakomereze wari konakone mwamye kugira ngo uve impamvu itsembabwoko ryavuyeho bakazana genocide. Narabyumve kuri radio rwose u Rwanda bande badyanze abo nyine abatekereza b'ubwami no kubera mu kanyine bavuga ati iyo tuvuze ubwetsembabwoko ntago bigira imbaraga. Ivuze genocide ryo rigira imbaraga zuzukanya koko ubugome bwakozwe byateguwe kugira ngo ariko cyane banabyumvisha n'abanyamahanga. Ni ikintu rwose nabyumve rwose bavuga ati kugeza ubu tuvuga genocide twe kuvuga ubwetsembabwoko. Rero ntabwo ari ikintu nashaka kuvuga niyo byabitsembabwoko niyo byabitsembabwoko abanyarwanda ushobora gutekereza irindi zina ritari n'iryo. Urabyo icyo nshaka kuvuga, ntabwo nashaka kuvuga ijambo genocide mu rurimi rw'igifaransa gusa niyo byaba atari itsembabwoko mu rurimi rw'ikinyarwanda, kuko ubwabyo nibyo rero aho ngaho ariko byafata umwanya munini cyane kugira ngo tubisobanure impamvu mvuga ibyo ngibyo. Nuko nubwo n'ibyo twise ubwoko bwabyo nibwo genda bikubwira nyine nk'umuntu mvuga ko abahutu ubututsi n'umutwa ari ingirwamoko ya politiki mbisubiremo. Donc niyo aho ngaho ntabwo ari ngo ntabwo navuze ngiye kubyerekana n'izina mu gifaransa genocide nubwo n'itsembabwoko. Abanyarwanda dushobora gutekereza twitekerereje tutagiye kumva ngo abazungu batubwiye ibi ngo byo bavugiye muri Loni ngo iby'abazungu nabo bahindagura buri mwaka. Twebwe abanyarwanda ahubwo rero abanyarwanda babi bande batangiza ibyo ngibyo nibyo nakubwiye nti uriya munyarwanda bitwaje byavuze ati hagombye kandi natwe twivuga mu biganiro wagombye kugira abantu b'abanyarumuri b'abantu batekereza baratekereje mu buryo bwimbitse mu buryo bwigenga kandi bwigenga atari ukuvuga ngo ndi umunyepolitiki ntabwo udashaka kuba perezida udashaka kuba kumutinyuza bwigenga ku buryo wabona ibizina buriya bwicaye bwose ukagize izina ry'umwimerere ry'ikinyarwanda by'abanyarwanda. Komeza rwose nabimje ngo byumvikane nabimje rwose izina ritari utavuze ngo twumvisanga abanyamerika ngo bavuze ibi ngo n'abongereza ngo bavuze ibi ngo ubwo rero ngo ibyo ngibyo ngo nibyo byo apana.
nibyo ngibyo naho ngaho rero nashakaga nicyo n'ingingo ya kabiri rwose tugomba kumva koko mwavuze ibyerekeye n'abatalibani byose natwe abanyarwanda tugomba gushaka ibintu by'umweme by'abanyarwanda tukumva ko turi abanyarwanda kandi dufite ibyo duhuriyeho bishobora gutuma twakwitekereza tukabona inyito y'ubwicanyi twakoranye hagati yacu. Iyo ni ingingo ya kabiri. Naho rero kubyerekeranye na windumva na urugero narangiza kuri ibyo ngibyo kugira ngo ntabitindaho ni bigaragaza kumva ko bwabyo ni umaka tugirana ku matsembabwoko amazina ya naya kwabana ibi ibyo bibazo tugirana n'ubwabyo twibuke tumenye ko izo nyito z'abahutu zahawe izina ry'igifaransa cyitwa ngo ni ururimi rw'igifaransa ni ururimi rw'igifaransa mwa banyarwanda rw'igifaransa etini ntabwo ari ikinyarwanda urumva ibyo nabyo abazungu bakatwemeza ko barabizi neza ko atari etini barabizi neza ururimi rwabo urebye muri dictionnaire zabo uko byanditsemo barakari nabo barabizi babikora babishaka barabizi neza ko abanyarwanda tutari etini ariko twebwe ngo dukora ko abazungu babivuze ngo nibyo buriya nibyo rwose nibyo wa muco mukagira imana mwe wa muco ukumva ko amazungu byavuze kurabye ibi bintu tuvuga hano kimwe n'abandi banyarwanda bavuga ubwabo batari mu politiki ubibwiye umuzungu akabivuga abanyarwanda bose bahita babyemera bayibuka rwose bahita zarangira umuzungu yavuze se ngo yababeshya nibyo urabyumva donc c'est ça nicyo kintu tubura icyo kintu cy'ubwigenge mu bitekerezo twiza kwivuga nk'ibintu reka minira aho ngaho kugira ngo ariko hari ibitekerezo by'abanyarwanda bafite tutumva bagenzi bacu ariko umuzungu aramutse abivuze ugasanga umuzungu kanaka ntase byavuze reka ndangize urugero meze kugirana ikiganiro kuri za internet n'abantu noneho mvuga urugero rwa munyadishe yari yavunda mugenzi we wabana muri Canada undi munyarwanda arasubiza ati reka da Obama yavuze ibi mwakagira ibintu bitagize hano bihuriye n'ibintu by'abanyarwanda. Obama azi abanyarwanda koko urumva ajya kuvuga ibitekerezo bya Obama aho kuvuga ibitekerezo by'abanyarwanda bagenzi be kandi birimo ukuri. Murakoze naho naragiriza. Murakoze rwose mwembi reka mbashimire ubundi duhane gahunda ko kabiri y'itaha tuzagaruka rwose ingingo ko umumvise ko twamaze gutangira imishoro iyo tuzaganira ubutaha kugira ngo ture ikintu kitwa iki kintu cyo gupfamo nako cyo gupfa inyito y'ubutene bwabo yacu mu Rwanda ni kintu twagana ubutaha twagipfa pe kugeza igihe bitandukana tugatandukana ubwo mutari mu kwemera ko hawe jonze y'abahutu namwe ubwo mutari mu kwemera ko hawe jonze y'abatutsi gusa ubwo ndigendeye mvuyemo cyo kwikoze cyo n'ikintu gikomeye cyane twagaruka ubutaha tunagaruka kureba uruhare rw'umuntu twita abantu bita ngo ni impuguke abantu bitwa ngo ni abanyarumuri akamaro kabo bagumye kugira sosiyete y'Inyarwanda niye tuzagaruka ubutaha rero ndabashimye rero muramuke neza ni muhari Imana ngo nawe ubutaha murakoze cyane Baratsira imape Idamange byamugiza ntwari y'u Rwanda Idamange byamugiza ntumwa ya rubanda murekure Idamange libere Idamange Idamange byamugiza ntwari y'u Rwanda Idamange byamugiza ntumwa ya rubanda murekure Idamange libere Idamange Idamange iboneka rimwe hashimwe Imana yakuduhaye hashimwe ababyeyi bakureze wavuze akari murore benshi twatinyaga kubera ubwoba twabitswemo Idamange byamugiza ntwari y'u Rwanda
idamange ryamugiza nk'umwaya rubanda murekure idamange libere idamange idamange ryamugiza ntwari y'Rwanda idamange ryamugiza nk'umwaya rubanda murekure idamange libere idamange wigo mu mutungo wigo mu muryango urenga iby'amoko uvugira rubanda ukoresha Bibiliya utwigisha ubumuntu idamange ryamugiza ntwari y'Rwanda idamange ryamugiza nk'umwaya rubanda murekure idamange libere idamange idamange ryamugiza ntwari y'Rwanda idamange ryamugiza nk'umwaya rubanda murekure idamange libere idamange murekure idamange aho kwica gitera n'iki kibimutera ntacyo yavuze kitariho ntacyo yavuze tutabona idamange ryamugiza ntwari y'Rwanda idamange ryamugiza nk'umwaya rubanda murekure idamange libere idamange idamange ryamugiza ntwari y'Rwanda idamange ryamugiza nk'umwaya rubanda murekure idamange libere idamange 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 Nindabaga wasutse